Okay guys, ni ukuvuga ngo reka nze mbahe amakuru atandukanye ya Delta Mining ukuntu ibintu biba bitandukanye. Ni ukuvuga ngo murabona ko uyu mwanya njye ngeze kuri mining ya 60, muri kubibona izi coin ni nyinshi cyane, izi kandi uzibona ku munsi. Ni ukuvuga ngo icy'ingenzi ni uko uba ufite iki, ufite abarifera. Ni ukuvuga ngo reba nkanjye abarifera mfite, uri kubabona. Ni ukuvuga ngo aba bose ni abo natumiye. Aba rero nabatumiye mu gihe gito cyane. Ni ukuvuga ngo nawe niba ushaka kumayininga coin nyinshi nk'uko biri kugaragara hano, kora uko ushoboye utumire. Yego, utumire nawe iyi mibare iziyongera. Ni ukuvuga ngo rero icyo usabwa ni iki? Icyo usabwa urakanda hano, aha ngaha harimo ijambo rya invite link. Ni ukuvuga ngo nuhakanda kuri invite urahita ugera hano, bahita bagusaba ngo ohereza kuri WhatsApp cyangwa se kuri Facebook, muri kubibona, ndetse n'ahandi. Ni ukuvuga ngo wowe icyo uri bukore ni iki, urahita ukora copy hano cyangwa se undirect uhite wohereza hano kuri WhatsApp. Nohereza kuri WhatsApp urahita ujya muri WhatsApp ubone abantu batandukanye ndetse na groupe zitandukanye, ushobora gukandaho ugahita uboherereza iyo link, noneho bakiyandikisha bakoresheje link yawe, bakakujyaho bakoresheje DID yawe, bituma ubona izi coin nyinshi cyane. Izi rero ni nyinshi ku munsi. Urabona ko hano hejuru biba biri kwihuta byihuta, muri kubibona. Ubwo rero nawe kora uko ushoboye kugira ngo utumire abantu benshi ubone coin nyinshi. Ikindi ni uko hari abantu bavuze ko iyi ntuze idakunda. Iyi niba idakunda rero dore icyo uri bukore. Ni ukuvuga ngo iyi security cycle iyi ngiyi niba idakunda, rwose urabona ko jyewe igeze kuri 60%, ngo kandi ndabura abandi babiri. Yes, ni ukuvuga ngo mfite batatu, ubu ndaburaho abandi babiri. Ubwo rero nawe kora uko ushoboye iyo security uyikore, kuko ni security ya wallet yawe cyangwa se ya Delta yawe, kugira ngo hatazagira umuntu uguscaminga. Dore icyo nari ngiye kubabwira ni uko niba yarakunaniye, dore icyo ugiye gusuzuma ni iki. Uraza hano kuri menu, numara kuhakanda urazamura, numara kuzamura uze hano kuri version check. Nukanda kuri version check urareba neza, urebe niba koko ufite iyi verisiyo, iyi version ya 1.1 gutyo. Numara kubona ariyo ufite, umenye ko ushobora gukora rwose security cycle yawe. Ubwo rero icyo usabwa ni ukuza hano ugakanda kuri security cycle. Urabona ko njye mfite abantu batatu, ugakanda hano kuri add manual, hano ugashyiramo DID y'umurefera wawe cyangwa se undi muntu wagutumiye cyangwa se undi muntu wifuza ko ajyamo, kugira ngo niba ngombwa ugakora logout cyangwa se telefone yawe ukayijugunya. Reka mureke gukoresha iryo jambo, telefone yawe igatakara, uzabashe kuyifungura ukoresheje uwo muntu. DID ye ugomba kuba uyizi, ukazibika ahantu wizeye cyangwa ukayimubaza. Hano ugashyiramo nickname, noneho hano ugakanda submit, bihita bikunda. Ni ukuvuga ngo udafite na DID ukaba ufite namba ye nayo ushobora kuyikoresha, hanyuma ugahita ukanda kuri submit, bigahita bikunda. Ni ukuvuga ngo rero mwihangane mukore iyi security cycle kuko ni ingenzi. Ni nka authenticator nyine, ubwirinzi bwawe bugufasha
kwirinda abasikamo. Ikindi ku muntu wifuza kwinjira byaba byiza yinjiye ku muntu uri bumuhe ibisobanuro byiza kandi akamusobanurira ukuntu ari bwinjire step by step kugira ngo abashe kwinjira neza. Reka ngire akandi kantu mbereka. Abantu bakinjira ni ukuvuga ngo jye ninjira muri iyi delta namayiningaga 24 ku munsi, ariko icyo gihe twari tutaragera kuri uyu mubare. Urabona ko ubu umubare uri kugenda uzamuka vuba vuba cyane. Yego, urabona hano tumabereke neza. Yego, ahangaha dore aha njye ninjira hari ku bihumbi 30, ariko ubu tugeze ku mubare w'ibihumbi 63,358. Ni ukuvuga ngo uko igihe kizagenda gihita niko mayiningi cyangwa se izo mu mayininga zizagenda zigabanuka. Birasaba rero kwinjira hakiri kare kugira ngo ufatirane zitaragabanuka. Reka nze nkwereke. Ni ukuvuga ngo iyo ukanze hano kuri mayini, yego ahangaha reba umuntu wa mbere, ni ukuvuga ngo umuntu wa mbere winjiye muri delta bwa mbere yinjiye ari kuri 32. Icyo gihe bari ku bihumbi 3. Uri kubibona? Uwinjiye nyuma ye yinjiriye kuri mayiningi 16 ku munsi. Muri kubibona? 16 ku munsi. Icyo gihe bari ku bihumbi 30. Muri kubibona? Noneho ni ukuvuga ngo ubu turi kumayininga, umuntu ari kumayininga 10 DTC 10 ku munsi. Kubera icyo mvuze ngo ni DTC, ni ukuvuga ngo tugeze mu bihumbi 63, kandi urabona hano ku muntu winjiye ari ku bihumbi 30 yamayiningaga 16 ku munsi, ariko ubu ari kumayininga 10 ku munsi. Bitewe n'iki? Uko umubare uri kugenda wiyongera bizagenda bimanuka kugeza ubwo nitugera kuri miliyoni 810. Ahangaha ni ukuvuga ngo umuntu azajya amayininga 0.25. Muri kubibona ahangaha? Ahangaha uri kubibona 0.25. Murabona rero ko uko bimeze kose nidukomeza kwinjira hakiri kare bizatuma tubona coin nyinshi kuruta abazinjira nyuma yacu. Ni ukuvuga ngo hari igihe kizagera tube turi kumayininga 0.25 ku munsi. Urumva rero ko igihe kigihari cyo gukora imayininga hakiri kare tukinjira, kuko hari igihe kizagera kubona DTC imwe bijye bigusaba iminsi 2, kandi ubu uri kubona DTC 10 mu munsi umwe. Ubwo rero urumva ko musabwa kwiyandikisha kugira ngo mukore iyi mayiningi bagitanga coin nyinshi. Ni ukuvuga ngo rero ikintu kizajya gituma coin zanyu zigwira se cyangwa ziyongera ni ugutumira. Ni ugutumira rwose. Ni ukuvuga ngo njye ndi kumayininga 60 ku munsi bitewe n'uko mfite abarefera
muri kubabona hano. Bitewe n'uko abo bantu mbafite bituma mayininga 60 ku munsi. Namwe rero nimukomeza gutumira bizatuma mumayininga coin nyinshi kandi mu buryo bwihuse. Ikindi ni uko hano kanze mbereke, yes, ni uko iyi delta mining ifite coin yitwa DTC, muri kuyibona hano. Ifite coin yitwa DTC, ni ukuvuga ngo delta coin ifite coin yitwa DTC. Murabona rero ko iyi coin rwose ni coin nziza kandi ishobora kuzatubyarira umusaruro. Ubwo rero umuntu utari kumayininga delta mining ari guhomba rwose. Nizere ko aya makuru mbahaye ariyo. Ni ukuvuga ngo rero niba utarakora security cycle, banza urebe niba verisiyo yawe ihuje n'igihe. Ni ukuvuga ngo uraza hano uhakande, uzamure uze hano kuri check, version check, ukandeho. Nusanga hano hariho, ndumva benshi baradownloadinze iyi application mbere hakiriho 1.0 cyangwa se 1.09 gutyo. Ubwo rero urasaba kuza, niba ugifite iyo app ifite 1.09, hano hasi urahita uhabona link, uri bukandeho igusaba kudownloadinga iyi verisiyo iriho, iyi ya 0.11 gutyo. Ubwo rero ndizera ko aya makuru mbahaye ari amakuru meza kandi abashimishije. Ikindi ku muntu wifuza guhindura ururimi, ageze hano, uze hano uhakande, uhitemo ururimi rwawe. Niba ukoresha igifaransa, nk'abarundi cyane cyane bakunze gukoresha igifaransa, uze hano uhitemo igifaransa. Ni ukuvuga ngo harimo indimi nyinshi. Ubwo rero ngiye nkoresha icyongereza, impamvu nashyizemo hano. Ikindi ubwo niba ukoresha icyesipanyoli cyangwa se urabona ko igiportugali kirimo, igitaliyani kirimo, urabona ko urahitamo ururimi ushaka bitewe n'uko ubishaka. Ndizera ko aya makuru mwari muyakeneye, kandi ku muntu wifuza guhindura nimero, wenda yarandikishije nimero itari iye akaba ashaka guhindura nimero, nabwo araza hano ahakande. Urabona ko biramusaba nyine kuzahindura nimero. Yes, kanda hano noneho ugahindura nimero yawe. Utanzaza mbereka ukuntu umuntu ashobora guhindura nimero. Urabona ko ubu ntibirakunda ariko bizagera aho bikunde. Sawa rero, nizere ko muri bukomeze kugubwa neza, nanjye mbifurije kugubwa neza. Ikindi nabibutsa ni uko niba ubonye iyi video ukumva igushimishije kandi ukaba wifuza ko wajya ubona update nyinshi zitandukanye, kora hasi kuri subscribe no kuri like kugira ngo ujye ubona ibiganiro byinshi ntanga bitandukanye ku bijyanye n'iyi delta mining ndetse n'ibindi byinshi. Ciao ciao.